Ntabwo muyikura, ntabwo nabyemeye. Nk'ubu igitoki waragurishije mu rutoki nta gatoki. Ukumva ko rero twamaze kuvugana, nabonye ko yamaze y'umukiriya namuzanye. N'ubu? Iyi namuzanye, namubonye kare, nabona yarakubwiye, yakwibwiye ko. Mbese iyo akubwiye ko aratanga angahe? Wowe uvuga ubwo ufite gahunda, ukumva ko ibyo twavugiye twasaba mu magambo ibintu nk'ibi ngibi, ntabwo nciye, ariko nanjye namuzanye nyine, wumva nyine. Njye nakubwiye ko inguro yanjye nzayitangira 100,000. Kandi wayigezeho, warayibonye, uravuga ngo harimo ibiro 500. Ah, oya, waravuze ngo harimo ibiro 300. Ah, oya. Wajya waravuze ngo harimo ibiro bingahe? 2.5. Ariko mwana, Ariko ingura muzehe. y'ibiro bibiri Uva n'inusu. Muzehe, humvikane. Eh, hajya gushaka ibihembo. Mvuye i Kigali ndi gushaka ingurube, shaka ko hari ubuntu mfite wambwiye ngo muhe akagurube anyororere. Ufite gahunda, ufite ingurube y'inshashi ngo uyingurishe? Ingurube yo ndayifite. Ese uko njye nakubwiye abamucara, nakubwiye i Kigali Oya. yororaga. Nshaka kuyoroza umuntu uri hafi aha mu cyaro. Eh, tugende njye kuyikwereka. Nangahe se ahubwo iyo ngurube? Njye ntabwo se yakubwiye? Nta kintu yavuze ngo turumvikana. Njye rero umusaza, njye umva rero, njye ntabwo turumvikana. Njye nakubwiye amafaranga. Ahubwo urabizi, uguha amafaranga 500. Urayizi se? Njye ndabwiye uyu musaza. Turamuha 250.5 Abiri Nase mu se nkono. tugiye kuyireba? Kabiri mu nkono karindagiye. Njye inguro yanjye namubwiye ko ari 100,000. Umva nyine, tuza nkubwire. Rero muzehe, uri kumva? Isi uri kuvuga ndaguha 100, tuje kureba iyo ngurube uko ingana. Nyine umva, tuje kureba iyo ngurube uko ingana, ndaguha amafaranga ahinganye n'uko nyibonye, n'uko nyisanze ingana. Ariko kandi nisanga ari iy'ibiro 2 nk'uko uyu yabivuze. Ariko namwe Sha. murarenganyaga. Ubu inguro y'ibiro 2 bagaho yonyine? Itabaho se? Atwarenza 253.8. Mbese Nyine tugende uje kutwereka iyo. Yego, ishobora kuba ari n'ibiro 2, namara twayashyiraho. Tugende tuje kureba iyo ngurube. Ikibazo, iyo ngurube ngiye kuguramo iki gisaza? Turahageze, Urahageze ngo zikure. Aha rero turahageze, murebe. Eh, ni Ariko ubusize wowe wari wanayibonye. Haguruka nguru, haguruka turebe, haguruka. Si inguro yawe ko itari guhaguruka? Haguruka. Ako si muzehe, muzehe, muzehe. Yigo, ndi kukumva. Ko nakubwiye ngo urampe ingurube, ingurube y'inshashi nshaka kubyaza, ubu iyi ngurube y'ipfizi koko uri kubona yamarira iki? Hari icyo yakumarira? Nasi areka ingurube nayo y'imfizi. Ubu se ejo bundi ntiwaba uri kuyimisha, uri kuyijyana ku nshashi bakaguha Urugendo amafaranga? nakubitiye ubusa we, amatike Ubwo se yose uri kubitiye ubusa? Ngo ndi gushaka ingurube y'ishashi, iyo nzi kumenya ko ari iyi ntabwo nari kuza. Nawe Waraye. rero ntabwo umenye kureba. Ingurube ni nziza ni ukuri. Reba agamabyi ifite, niko gabyibushishaga amabuno, urukumva? Ubwo rero Ese ubu koko njye sibyo nakubwiye? Njye nakubwiye ngo ndagire umuntu ni weho tayari. nabwiye ngo ndagire ahantu hari ingurube y'ishashi, ukavuga ngo nta kibazo, ngo afite ifamu, ngo araguha ishashi. Ariko nawe uroshe, Ubu iyi ni uroshe. ishashi. Ariko urapfa kugura Humiriza aho muri. Uhumiriza kumira ari wenda. Kandi wasanga ugiye kunca n'ibifaranga byinshi, kandi ari n'urugurube rw'urupfizi ntanashaka. Oya, ibyo ni 100 ryonyine. 100 sinone ni menshi. Igiceri. 100 ntabwo ari menshi. Iyi nta Njye nshaka 100. Ese ubu reka turebe ifite nk'iro bingahe? Nese ko yari yabivuze uko ari ibiro 2 byari birimo, uko ni dufite nk'ibiro nka 500. Ako 500. Cyane kubona ari 3 pe. 3 si umunzani muri kupimisha guri. Ubusizi ntari nto. Ariko mwagiye Rero murareba. nayo ni amaso ariho, ujye umenya ko natwe dufite Ingurube amaso noro y'imyaka kureba. 20. 20. Ikaba yaranze no kwimya. Ikaba yaranje no gukura ngo iva nahira. Gukura si uko ntibyarakuze. Byaba bikwiye. Ibiheri. Nawe mworoshe. Oya, reba uruko ni ingurube itarakuze. Nabaregere rero na wa muntu we ushyire mu gaciro. Si nk'ibyo. Nawe wibuke ko ndaguha icupa ryawe cyangwa ubwira icyo gisaza muje kurisangira. Muze orosha ibintu. Ariko ubundi ko bavuga ngo umuranga havugaga uwaje kugura. Orosha ibintu. Mwagiye Uretse murareka. uburanga Njya mu mafaranga nawe nimba utayampa ntangiye mubireke. Ibintu bibi njyewe mpfa kubifata ngo ni uko ari umuranga. Umva rero mbabwire mwa bantu, amagambo menshi mu mujyi atera ibicumu. Ubundi ndashaka kugira ngo mwumvikane ingurube harura mwadutaye menye ko ugiye. Muze gabanya ibiciro. Njye ni 100. 100. Ni 100. Urabizi. Kuko ahubwo kiba nari narenzaho n'amaramuraga 100 kera mwari muragansigira. Umva nyine. Kandi Ndaguha njye numvaga ngo ni i Kigali ngo amara naguhoraga Ndaguha ajyaga. 20,000. Ko nakubwiye ngo ngiye kuyorora, nakubwiye ngiye kuyirya, naguha 20. Ariko nakubwiye ngo uzane umuntu Uzafata uranzitiraho n'amara Umva we. rero mujye mubyire. Nakubwiye ngo uzane umuntu w'ama 20. Umva rero mubyire. Ngiye ko muramena amatwi, ngiye munsi mudashaka mugende njye nisubire nubwo Nawe witonde, niwe wanzanye hano. Ariko mwabona rero mworoshye. Mugende, njye ndashaka nashaka n'undi. Umva. Umva nyine. Eh, nawe mvuga amafaranga ushaka nyine ugabanyije twigende. Gabanya, 100,000 ni byinshi. Okay. Umuntu Wabaye. w'umusaza. Njye murampa angahera ibihumbi hajya bavugaga 100, iyo havuyeho 100 bavugaga angahe? 950, oya, 95 muragamba. No kubivuga byakunaniye, ubu si kuyabara aho wabishobora. Ntabishobora si kubera. Dore amafaranga ngiye kuguha kandi ninyaguka yanga. Ngiye kuguha 30,000, nubyamubwire nitahire, nta bindi biciro. 30 ariko ni makeya. Hano nta muntu ndi kuguraho. Nanjye hano nta muntu ndi guhatira kugurisha. Hari ikindi? Muze. Umva rero mwa bantu mwe rero mureke mbabwire rero, sibyo? Umva nabihe muri rero wakutse mu yasema rero kaguta mu kabari kaguindagiza. Nawe udashaka ngugurisha umuntu uva twigendera. Mugiye kumbinduka si? Ko mwese mutangiye gupanga. Nyine gurisha wa mwana ntaranyirenza noneho. Ejo bundi nagurisha igito. Ariko nje ngabanye murampa 75. Aya 75 gaba ari make. Ibihumbi hajya bavugaga 70 na 75 na 5. Umva rero bihemura aho gapfa umuco bwa mupfu. Ngo iki? Umva rero kubatesha umuntu umutwe. Ujya kunukira no kubyanjye none. Tubwira dutahe. Mugende. Inzara yabazanye murayizi. Mu mafaranga. Ubu iyi ni ingurube igura Umva rero mukubwira rero ahubwo mugere kwa muhungu wanjye atansanga. Nawe utambwira niho nzanye hano. Ariko mwaha amafaranga mwigendera. Ko ngiye kubwa 30 maze ubwo uyu mupapa wanje akayitwara akayingereza ku muhanda. Maze witara mukana na mupapa wawe. Nyine aratamuka. Nje nemeye. Uremeye? Mubwire ahubwo mite nayiba. Ngoga ari nakure. Mite nayibakuriramo. Akira avance yabi akira avance. Ngamuhaye avance ntacyo. Umuhaye avance. Yikuramo ingurube. Oya gumaho nigiye kuyikuriramo ariko. Nuwo murabe. Ngiye kuyikuriramo. Ayikuremo. Utandogera ikirarosha. Aha. Ayikuremo waga hunyiramo. Kanagusonike da. Uzi ko hari untuyemo sha. Hano uyikuremo neza utayice, wibuke ko naguhaye avance. Kuramo neza. Yarindiye. Ajya cyacana gifasha fasha. Cyacana gikuragamo gihe. Ntabwo muyikura. Ntabwo nabyemeye. Igitoki waragurishije mu rutoki nta gatoki tubonamo. None ariko urajya. Witonde witonde. Ariko mutaba mwamwishuye mwaba mubihombeye. Amafaranga Mwaba mubihombeye. yacu. Murugutera ku magambo rwose. Oya mure uramwene muri gutera ku magambo rwose. Uramwene kigutiya mwishuri iki? Mwene kigutiya se. Biratureba. Yampaye icuma. Akamara. Yampaye Gacumike mu we urikira ingwe niyo abana bamuha. Uyu munsi urarari kuzimu.